urajijuka nawe ugatera imbere ukabavamo umuntu ujijutse ukabayobora n'igihugu. Kuzaba niyo naba nka depute. Nari nkunze kubura amafaranga ariko kubera kuko nabonye amata amwe nkayakamira nkabona amafaranga mbese. Ariko kugeza uyu munsi ubu ngubu neza nk'ibiro 150 ijana cyangwa se no hejuru gutyo kandi none ubu ngubu mbasha kubona nk'imboga urabona ko imboga z'amashu urabona ku irembo hari jaride y'ibikonfitoro noneho hirya no hino aho mpinga hose ngenda mbona ifumbire nkagenda mpinga urabona ko nk'ubu ndimo ndakura ibijumba ntavuye kubigura ku isoko. Inkunga tumaze kuyibona nibwo twatekereje kubakiye kugeza n'ubu ngubu turacyagenda dukora buhoro buhoro ubu tugamije noneho kuzashaka agacanga na sima tugashyiraho. Ça vient d'une valeur culturelle, traditionnelle. Au moment de la récolte, on prend une partie de la récolte, on va donner à ceux qui n'ont pas récolté. Et c'est de cette idée-là que, avec la nouvelle réforme de l'UDE, on s'est proposé de prendre une famille et de l'aider à sortir de la pauvreté. Kuko burya ibibazo by'urugo bikunda kugora abadamu. Yego nyine n'abantu babagabo nabo ibibazo by'urugo bibareba. Kuko burya nubwo umugabo yajya gukorera amafaranga agenda n'ubundi umugore amubwiye ati hari ikibazo cyabuze mu rugo. Mu rugo twabuze iki ngiki kugira ngo tuvuge habuze nk'umunyu, isabune, abana babuze ikaye kujya ku ishuri, muri make nta mugabo uri kugura ikaye y'umwana wajya ku ishuri. Yarabateri kandi